Ejo bundi nakoranye ikiganiro n'umwana w'umukobwa. Ejo bundi nakoranye ikiganiro n'umwana w'umukobwa uba muri Canada. Namubaza se umuntu bita Alpha Rwirangira uramuzi? Ngo Alpha Rwirangira ngo ndamuzi. Ndamubaza se Alpha akora iki? Abantu bambabare bino bintu bimaze kuza kubirikodinga mwo kabyaramwe batazabona ngo ni Ddumba wabimbwiye kubera ko nawe atuye muri Canada. So umwana w'umukobwa mba ndamubaje ndamubaza se Alpha Rwirangira akora iki? Ngakora mu nguru. Ojya urabese. Umva reba uruganda bita All Meal. All Meal nyine ngo niho akora bro, akora mu nguru nyine ni umubazi. Oya ahubwo Alpha ashobora kuba akora akazi The Ben na Medi bakoraga gutwara ibikamyo. Oya akora mu nguru be. Waba akora musebeje cyane. Ni ukuri ngo akora mu nguru be bro. None se ko nakari akazi kamutunze. Oya. No hari bimwe tujya tuvuga ngo ntabwo ngo tuzajya tukora akazi. Ahubwo ngo kumupfobokora nk'umuntu mwiganye muri upgrade. Oya. Naho ubundi niko se. Hari bimwe bajya bavuga ngo uzabe proud y'akazi ukora n'iki urumva kumwenza hano nkabwira abantu ko ngewe nteme ibiti n'iki Alpha abaye akora mu ngurube ako kazi ntabwo aba proud yako nonese ntibyamubera nyine urabona Alpha n'umuntu n'umuntu w'umusore kandi njya mbona akora intuza akora utujimu n'ibiki byose kuba yabaga wenda nk'ingurube nka Beni ku munsi ntabwo byamubera. Nkunda kuvuga amahomvo nkatwika ariko narangije kumenya ko umuntu akora akazi nk'ako mpita mubikira ibanga. So unsabye nyine kuba naribika ntabwo ariko kazi akora. Icyo ushatse kumbwira ni uko wenda wambwira uti rwose urikumva Alpha ni umuhanzi waririmbye indirimbo z'agakiza indirimbo zirimo ubutumwa gerageza umubikira ibanga. Oya ariko nanone niba ibyo bintu warabikoze w'ubushakashatsi usanga ari byo ibanga wo kabyarawe aba ni abantu ibanga ryo ndaribitse urabona noneho ariko muri Amerika hasigaye harateye ibintu byiza cyane ngiye nakunze ari abana muri iki gihe basigaye bakubita bya hatari mu bijyanye n'imiziki y'iranjana ya gospel urikumva. Ari nk'umwana bita Ganza Eric amaze iminsi ndimo ndataginga uriya mwana yaranyemeje bro n'umupeti urimo urazamuka mu buryo buteye ubwoba kandi nabonye afite n'ifaranga kandi njye urabizi nikundira hano hari amafaranga Ddumba mbabariye nuwogu urumva izi ni za ndirimbo urumva ni za ndirimbo iyo uyumvise uri ahantu runaka uhita wumva ushaka kujya mu isinagogi urarize uhita wumva nyine ushaka kuhita uhinduka muri wowe. Ese kasuka umupagani nkawe utangiye kuvuza indirimbo z'Imana utangira wivugisha ibintu by'Imana. Njyewe iyo nemeye ndemeye iyo nemere ndemera niyo mpinze umuntu ndamupinga pe. Ubu wemeye? Hano naremeye naremeye reka ze mbabwire ikikwereka ko njyewe nemeye abantu bagende bamufollowinge bagende barebe ino ndirimbo bayita ntuzandekura by Ganza Eric noneho abantu 30 kugira ngo wemere ko afite n'ibiceri noneho kugira ngo wemere ko afite n'ibiceri abantu 30 ba mbere bari buze kujya kureba ino ndirimbo bahite basiga hariya muri comment section bagende basigaho nimero za momo babakeneyeho ibiceri ntabwo ajya arenza ariko nawe agacumi kuri youtube arabatamo ntabwo ajya arenza agacumi ariko nawe nicyo kibazo uri mu Rwanda agacumi kaba gahagije kagutegera moto nk'eshatu bakwita ugura amayinite y'ukwezi umeze neza. Indirimbo bayita ntuzandekura by Ganza Eric kambi pininga ahangaha kugira ngo bajye kuyireba umuntu wese ushaka gukorera agacumi ndabizi mbwira amakuru mashya Ganza nawe ahantu ari ubungubu arimo arandeba urikumva uretse ibintu bya Ganza ko wa muganire n'umukire iyo ndirimbo ugenda aza kuyimupostingira n'ubundi nashakaga gupostinga indirimbo z'Imana nari narabuze indirimbo z'Imana ariko bimeze
kuvuga ngo umurezo wo gushaka gukora gato amakuru arusha ya amakuru arusha indirimbo za Ganza nuko ubushari asiga yaswera cyajya ki cyawe reka gende bushara swera jacki Bushari. Hamagara Jackie. Yee. No no njya kubona Jackie unja ahitaba ngo ngombonye umukiriya ngombonye umukiriya. Gurimo? Ngo abonye umukiriya ngo abonye umukiriya. Ngabonye umukiriya. Jackie sara cyumuza murya. Ezabago ngombonye umukiriya ngombonye umukiriya. Ahubwo ngo fata telefone barayifashe. Ngwarongo bite ngwa makuru ngwe nguraza ryari ubwo icyo tumva ni iki noreze giye ba urubwizo kuri do ibyo undi igituba cyiza wumva cyagurwa ngahe biraterwa biraterwa nyine wowe ku giti cyawe hari nka shadibu shadibu na mugura madurari yanjye 500 ku iturimo madurari 500 wajya kwiyongeza ya kabiri ugatanga ngaya yombi aga shadibu buriya nuko nuko nyine bitigeze bigenda neza hagati y'umubano wanjye nawe kubera ko arigeze tumvikana nyemo neza ariko cyashadibu ni sawa cyane genda gake shadibu yarambiye ngwara kwanga urunuka njyewe ndamukunda cyane kandi Ddumba ushaka kuvuga gutyo kugira ngo wumve ibindwamo shadibu n'umuntu wanjye cyane yankoreye amakosa yego ariko ntago namwanga pe ubyumve kandi ndabizi ko nyine ushaka ukavuga kugira ngo nibura ngo mpite mukoma ariko mba nifashe cyane bazakumva ubwenge bwawe aho bugera mba nifashe cyane yewe ni ukuvuga ngo ni umumama w'abana babiri ukiri muri shakishirizo ubuzima kuko wenda ntibyabashe kugenda neza bitewe n'uko wenda nawe byaje urukumva yaje nyine femu ya shadibu yarihuse cyane kugira ngo iboneke none mu kwihuta kwayo iza none ameze nk'umwana uri kumva byaje ameze nk'umwana nta naba competitor bahari ariko sereka nkubwiye uvugi ukuri turabizi ko shadibu atwika kurusha ari yakuru aratwika kurusha abandi simbaza amazina bo muri Kigali boss babies nshora ko ngira ngo ka Christella niko nibuka ka Christella nshora ko nibuka ukuntu uretse gatumaze nsubiza umuntu ari umuntu wanditse ngo kasukura tubeshye ngo comment zirafunze ngo mvuye ngo comment zirafunze uwo mujama arabeshye nta ugwasanga atagiye hanya ni kuri ntuzandekura bayiganza Eric comment zirafunguye wegenda urebeho comment zirafunguye okay ngo nyibwirire ngo Christella ngo byagenze gute Christella wenda muzi kubera nyine hari ukuntu yakoresheje ikibuno bivayo neza Ddumba abashuti banjye ntukajya ushaka kubasebya ahangaha imbere y'abantu 400 dufite iyo uvuga ko Christella yakoresheje ikibuno nta makuru wabwiwe kuko we ntago wabihagazeho ubyemeza neza 100% yuko yakoresheje ikibuno cyangwa ubu naharabika mfitemo n'ibihuha kubera ngiye ubundi bintu mbivuga mu bihuha je none se je duba ko nibera muri Canada bivuze ngo ntago bihagaze ko Christella yakoresheje ikibuno ruba mbihagazeho ari kunyine rikagende n'ibyo abantu bavuga Christella yakoresheje ikibuno Ddumba wo kabyarawe kandi ntago uri muranyumva ibi bintu niyo mpamvu uzapfura umukene ntago ushobora kugenda ngo wicara aho ngaho muri ako kumba kawe karimo materiale sempure
aho ngaho muri Canada muri gitondo urimo byukire mu biti ngo wongere usubiremo ngo Christella yakoresheje ikibuno ubizi neza ko ari umukirekazi ibyo uvuga ntago biza kunkura kwizima nyine rikaza kubwira buriya nta muntu uje uharabi kumukire Ddumba nimba ushaka gukira wa mwana we ushaka gukira kankubaze Kasuku Christella ubu ngubu tujima turimo turavuga umuntu umwe Christella ni umukire mbwira ikintu kimwe cy'ubukire yakoze ikindi kimwe cy'ubukire yakoze muri no minsi hari imishinga myinshi cyane barimo barategura ariko njye ndimo ndavuga kuri Christella ubwe wenyine ku gitiki ibya ariya n'abandi ntabwo ndi bavugeho sibyo cyangwa kuri Christella barimo barategura imishinga myinshi cyane yo gufasha urubyiruko kwiteza imbere ibi bintu reka mbwira ngufitiye amakuru amakuru ari akuru ubakuriye kapiteni w'ikipe arangije gushaka intambara kuri Jori baje baramubwira ati bijyawe birarangiye ubaho Jori mutesize usobanurira wowe araruha yatumbagiye karayivu n'ukibuka ndakibuka uribuka utuga amagambo yavuzemo nyine avuga nk'umuntu w'umuhanda nk'umuntu w'inyamira bavuga neza nka zandaya zo kuri ntuze zandaya zo za z'igikondo Sodoma iwa igikondo avuga utugambo twinshi avuga utugambo twinshi kumbe yari arimarishe ariko Jori si ugutaka cyangwa se gukabya ibintu ubyemere cyangwa ubyanze sibyo muri ibi bintu bana birikodinga abantu baba bari hafi abantu baba bari hafi ku birikodinga aba birikodinga batangiye barabispeedinga bigende bisakara ahantu hose sibyo nkuko wabivuze ngo ntujye uvugira mivumbi kuzamuvumba nanjye sinjya mvugira mivumbi kuzamuvumba nagiye nkubwira ko njyewe ndi umwe mu bantu bashobora kumenya kudetektinga umunyabwenge bitewe n'ibyo avuga bitewe n'ibyo akoramo uburyo apangamo utuntu utwe urikumva nshobora kudetekta ntabwo nkumva ubu ndakumva nanjye arumpamagara baduhamagara icyarimwe just umuntu akaguhamagara just kugira ngo yerekane nyine ko muziranye cyangwa se ibintu so icyo nanjye kukubwira ibyo bintu na Bruce Melody ajya abikora ari kumwe n'abakobwa akampamagara kugira ngo yereke abantu ko tuzira Bruce ni umukire ntukajya umuvugaho umva noneho icyo nashaka kukubwira ni iki ngiki abantu bari tayari kuri kodinga ndabizi umwuga icyo nshaka kukubwira ni iki ngiki mu bakobwa bose uzi babayeho muri showbiz nyarwanda kuva yatangira nta mukobwa n'umwe ufite capacity intellectuelle icyo bita IQ ingana nk'iya Mutesi Jolly nta n'ubu uzabaho niyo mpamvu rero ikigoryi cyawe ari yakuru kitagomba no kubitekereza njyewe ari yakuru nsigaye mwanga cyane cyane n'abakigali boss babies bose nsigaye mbanga urwango runuka ni naho tubahunga niyo bama njyewe urabizi Kasuku n'amafaranga yawe ndayarya ibintu mumbwiye simbikore mu gihe bitari byo njyewe Kasuku ushobora kumpa amafaranga ukambwira ati promote my song ukampa igihumbi cy'amadolari yumva nkumva waririmbye amabyi iyo ndirimbo ni ukuri kuko imara amafaranga yawe ndayarya ariko sinshobora kuyipositinga ngiye kwa Ddumba njyewe Ddumba amafaranga sinyasubizayo ni ukuvuga ko nuwumva ko kiririmbo cyawe ari wewe uririmba indirimbo yawe ute ko Kigali boss babes badakora indirimbo bo urimo urabangira iki muri iyi minsi none ni ukuvuga ko indirimbo yabo ni ubwiza noneho njyewe kugira ngo njyewe nk'umwinfluweza umuntu uzi imihanda mbona abantu urabona hari ukuntu haba harimo nka new generation yinjira bazana indirimbo bazana ibintu bishyashya ba ari akuru ba Kigali boss babes ni new generation mu mihanda y'abasireyi
ni new generation mu basireyi n'abantu bashasha ko batajya babyemera ibyo bintu ngo byukora abasireyi nkaba numva wo ukomeza kubibahatira urumva nta kibazo kirimo du ki bakora iki ngaho kaso bakora iki abagore abakobwa abakobwa abakore abagore bakora TV bakora TV show tinya ko inshate kuvuga abakobwa abagore abakecuru umburaho kimwe fata bakora ama TV show bagahuriramo nkuriramo muri ibingi muri ibinguriramo kimwe n'abakecuru n'abagore n'abakobwa buri mugore wese si umukobwa ariko buri mukobwa wese ni umugore so n'abagore n'abagore rero bariya bakoze ikosa rinini kwataka umuntu witwa Mutesi Jolly rinini uravuga Mutesi Jolly uziko Mutesi Jolly uziko yafungishije Prince Kid uratangiye sasa rero nawe utangiye kuvuga ibirenzeho sha utangiye kuvuga ibintu binini cyane Ddumba utangiye kuvuga ibintu binini cyane Mutesi Jolly aba bantu bafite ibintu bajya bakora batabazi batashyizemo umubare ufata gute umuntu yafundishije Prince Kid ugatangira kumwurira Ddumba Prince Kid ntari hanze sinza hari ariko nzi ko Mutesi Jolly ni we yafungishije Prince Kid mu bintu abantu bavuga Prince Kid ntari hanze Prince Kid ntari hanze sinza hari icyo gihe uwa ntabwo kirangira niba ubizi neza ko Prince Kid ari hanze rekeraho rero ibyo bintu ubundi bigaruye twiganirire urikumva kubijyanye n'iyi ndirimbo ya Ganza Eric bita ntuzandekure uyu mwana w'umuhungu nawe kinye support ako se wa mugane ndimo ndavuga ibiki nakwivugiye indirimbo ko ari byo bintu byanjye ega nanjye sometimes mba nisariye sometimes mba nanyweye n'inzoga mba nanyweye inzoga ariko kubwira ari yakuru ubwira ari yakuru ndabizi ko muvugana uwa anana guhemba n'iki n'iki ubwira ari yakuru ntakore mu kintu cyitwa igituba cy'ingwe so ngira ngo abantu baraza kuza kuri codinga iyo audio yawe ugomba uvuga ko uhaye ari yakuru gasopo yo kuba atakora mu gituba cy'ingwe kuba yakora iki gukora mu gituba cy'ingwe ni ugukora iki nyine kuba yamenyera Mutesi Jolly kuba ya no na shadibu kumenyera abantu babiri mu Rwanda Mutesi Jolly na Shadibu mufatu ngo ari yakuru ntazakore mu gituba cy'ingwe bivuze ngo kumenyera Mutesi Jolly ndetse no kumenyera Shadibu right okay ibyo ndabyumva rwose kandi ubutumwa burakenda vuba vuba cyane hano abana babikoze tuzamukunda urukunda kwiye kubera zaba kiye ku mesikariye acyaho ni ukuvuga ko aza ubundi uvuye kuri rimwe uba rujya kuri kangahe uvuye kuri rimwe uba rujya kuri kabiri uva kuri kabiri ukajya kuri gatatu ari yakuru arashaka kuva kuri rimwe ngo agere ku ijana okay urabivuze nawe kari number 1 right ni ukuvuga ko ari yakuru arashaka gutanga basigaye kave ku ijana ryo kuri rimwe ibyo uko byose uko ubishaka ariko arimo arava hasi ashaka kugira ngo ahite yisumbukuruza ahantu hejuru cyane we yawe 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 bimwe bya buri kantu yashatse nge buri kantu n'abaraburoti bari ndaje kubona ntabwo nzu wari we ndo ndaje kubona basimbutse cyane nahise avuga ati aba bantu nibarangiza wowe baraza kumenyera Rocky nibarangiza kumenyera Rocky baraza kugenda kwa Dekati baze kwa Ddumba baze kwa Irene baje kwa Isimbi baze kwa Hehe baje kwa Firupita ndabwira ati njye wereka mbereke ko ibi bintu nabishyigikiye uhita umboroka gaseho nahise mba broka kandi narabakundaga pe ariko hari ibintu mbona nkahita mvuga ati uno muntu ubwo amenyereka suku nanjye aranjeho none Ddumba ikibazo mfite ni iki ngiki umuntu bita ari yamwapfuye iki gituma noneho
umwibutsa ko hari igihe kizagira gakora ku gituba kimwe. Aya kuri nta n'ikintu kinini twapfa, ariko ubwibone afite ubwibone bwinshi kandi ni ikigoryi. Afite ubwibone bwinshi kandi ni ikigoryi. Afite ubwibone bwinshi. Afite ubwibone, yumva ko ari umuntu ngo uhaze ngo yengwe nawe ngo azi imihanda ngo nawe ngo ashobora kuza ngo narakibonye ibigoryi mbibone kure Kasuku. Tinyo nkubwiye ikintu nkakubwira ati jyewe Kasuku nkubwiye ubu. Amafaranga du? Ayahe, ayahe. Ni umunyamafaranga. Noneho ngiye kubakorera ikintu cyitwa gushyira ariya kuru hanze muri ino minsi. Kigali yose iraza gusandara. Nibwo bwa mbere nishyizemo umuntu, nta n'umunsi n'umwe ngena ari bwaze nkavuga turiya muntu, reka ibyo tubishyire hanze, n'iki n'iki. Ariko ngiye gufata buri ewana ndimo ndegeranya ibintu bijyanye na ariya kuru ndabita hanze byose kubera akamenyero yazanye Mutesi Jolly na Shadibu. Ese Shadibu nayo katarimo arakora muri ino minsi kukomeza kumuburanira kandi none se Medi ntamara imyaka ikumi icumi adakora indirimbo akazi, bari abantu bubatse amazina. Medi ubu mu basireyi Shadibu mana yanjye we. Ariko abana b'abanyamasisi b'aba diaspora barimo baramunyura mu maguru mu buryo buteye ubwoba pe. Ejo bundi banyohereza utuvideo twe tubirisha ndumirwa ndirukanka. Urimo uransebereza Shadibu? Oya, ndimo nakubwira jyewe ibyo nabonye uze kumbwira ngo uhereze utuvideo. Ibaze nawe utuvideo nabonye ngatinya gupostinga. Awa jurika nawe uratangiye ni izina ry'Imana ngendaza kuzikoherereza bro. Narazibonye ngira ubwoba kuzo nyine bwo narazibonye ngira ubwo kandi urabona ko yarambe mu kipe, ariko narambwiye ngo warambwiye ngo waramuhe mu kipe, yarambe mu kipe ngewe ahubwo. Reka nkwereke nge Kasu nuri inshuti yanjye Shadibu turamupfa. Yarampemukiye kandi uzamubwire ko mu bantu bambabaje ku isi, sibyo? Shadibu yarambabaje pe, kandi uzanabimubwire yarambabaje mu buryo bukomeye cyane. Yabikoze azi ngarimo arikinira n'ibiki byose, abifata nka blague. Noneho ahantu abera umugome ahita ashaka kwirakaza kurenza uko njye narakara bro. Ubu yaranamborotse n'ahantu hose, sinshobora no kumubona. Uburiya ngo yahise anyemeza nyine kugira ngo nshinje ibyaha cyangwa se ibiki n'ibiki. Ariko yari amemukiye mu buryo uba wamubabaje. Oya njyewe uba watubabaje. Kasuku nabanga ntabwo yaryama utwo tuvideo. Nago turimo turakumva, ariko tinya ko n'abantu bari muri comment bari barakubwira ati ibyo bintu urimo uravuga ntago bishobora kuba ari byo. Bagusibye amajwi yagi nge muranyumva at least. Nago turimo turakumva no sound.